Hamas icyo ni cyo kirori kiduhuza. Iki ni cyo kirori kiduhuza cyonyine. Mu gihe ukibona muri telefone yawe cyangwa muri mashini yawe, ukibona uyu mwanya utukura, umenye ko film tazigira zibona n'umunsi n'umwe. Zizajya zisohoka n'ubimenye. Ariko igihe wayikoze warangiza ukemeza kuri inzogera. Ukisona gucya niko na telefone yawe zajya isona cyangwa mashini yawe. Igihe film isohotse uzajya ubibona bakumenyesha imbere. Subscribe nicyo kirori kiduhuza. Uyu munsi yikore. Yeah. Niba hatukura ntago urayikora. Ariko niba hasa umukara gutya warayikoze. Yeah. Haya basi reka dukomeze the secret misanzwe. Ibyo cyacu menye ubwenge cyo gukomeza na film yacu. Bimeze bite rasubiye gute. Yeah, right. Okay, yeah. You're fast. Ia chumeni bukenge, duka mesara filmi ya chumeni mesara ite wana sikinye na gute Iberi ya kawa kwa na muti Mazo duka mese ni bijach Ibijachu ni bijach Yey Ibirenze kuwa renze, kurive ni bijach Ibijachu kubijachu Ia chumeni bukenge, duka mesara filmi ya chumeni Aba amenye bukenge mwadabisi mnishe kutugu cash mobile money western union Lia transfer mngesa mngara yote Ya right record kiko mese na mfranga ya chumeni Twirire n'amafaranga yacu tumeze neza ya right keeper ko tudukomeze twirire si birase kugenda gute ndetse iyi ni season ya mbere iyi ni season ya mbere twarebaga iyi ni ya kabiri season ya kabiri ndetse kuri episode ya mbere season ya kabiri bimeze bite uwo mwumva ni ingenzi nimena reka njye mbabwira ukuri kabisa ni ingenzi nimena ndetse ni wanted William the future kinyeza na cy'uyu mwaka ndi cyare mwigisha ni njye wagaragaye mu gihe ya ndi imena